Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, tunejejwe mu mutima muri iki gitondo, ubuntu bw'Imana yatugiriye, ni ishimwe rikomeye kuba Imana yakurinze, kuba Imana yandinze, ntacyo twatanze bene data, ni imbaraga z'Imana, ni ubuntu bw'Imana, ongera ushime Imana, ongera uvuge ineza y'Imana, reka nkubwire nubwo hari ibindi yakoze mu buzima bwawe, nubwo ubona hari ibindi bitarakoreka ariko hari ibyo yakoze, tekereza hari ibintu yakoze byinshi, hari ibyo yakoze ubibonesha amaso uravuga ngo Mana ndagushimiye ko ibi bukoze, ntabwo wari uzi ko byakoreka, uko utari ubizi ko bitakoreka ni nako n'ibindi bizakoreka, reka nkubwire umugambi w'Imana ni mugari, umugambi w'Imana ni muremure ku buzima bwacu, niyo mpamvu tudakwiriye kwiganyira, niyo mpamvu tudakwiriye kuvuga ngo ese bizagenda bite, ese ubuzima buzagenda gute, no, kuko kuba ugihumeka nibwo buzima, kuba ukigenda nibwo buzima, kuba ugihaguruka nibwo buzima, Imana ishimwe, rero wikongera kwiheba, wikongera kumva ko ubuzima bwarangiye, ahubwo nibwo bugiye gutangira, ahubwo nibwo bugiye gukomeza, nibwo ubuzima bugiye guhinduka, Imana ishimwe, kuko Imana yacu ni nyembaraga, ifite ubutware n'ubushobozi, ifite ifeza n'izahabu, haleluya, rero reka nkubwire, ongera ushime Imana, ongera uvuge ineza y'Imana, ongera uvuge imirimo y'Imana, nibwo igiye gukorana nawe, nibwo igiye kongera kukugirira neza. Reka nkubwire, ni ukuri ongera wizere, kuko niyo nkingi ya mwamba y'ubuzima bwawe bwa buri munsi, ongera wizere Imana, kuko wizeye abantu ntibagira icyo bakumarira, wizeye abantu barakureka, wizeye abantu baraguhemukira, ariko tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Reka dusome ijambo dusanga mu Baheburayo ibice n'icumi, turaza gusoma n'umurongo wa 38, aravuga ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. 39, ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu, amen. Uyu ni Pawulo, haleluya, haleluya, aravuga ngo ntabwo dufite gusubira inyuma, Imana ishimwe. Ese urasubira inyuma ujya he? Urasubira inyuma ujya he mwene data? Haleluya, ngo ariko umukiranutsi wanjye ngo azabeshwaho no kwizera. Reka nkubwire, kubaho kwawe ni uko ukwiriye kwizera, kubaho kwawe ni uko ukwiriye kubana n'Imana, Imana ishimwe, ukongera ukizera ukavuga ngo hari ibyo Imana yavuganye nanjye, ntabwo nkwiriye gusubira inyuma, ntabwo nkwiriye gutentebuka, ntabwo nkwiriye kuva mu byizerwa, Imana ishimwe, ngo ntidufite gusubira inyuma habe na gato. Urasubira inyuma ujya he? Inyuma ni habi, ni ku muririmbyi aririmbye ngo inyuma ni habi, haleluya, ntidufite gusubira inyuma mama, ntidufite gusubira inyuma papa, ntidufite gusubira inyuma wa musore we, ntidufite gusubira inyuma wa mukobwa we, Imana ishimwe, ngo ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Kiza ubugingo bwawe mama, kiza ubugingo bwawe wa musore we, kiza ubugingo bwawe wa mukobwa we, kiza ubugingo bwawe wa musore we, kuko ubuzima bwawe, imibereho yawe iri muri Kristo Yesu, haleluya, ngo imigisha yacu ngo ihishwe mu Mana, Imana ishimwe, imigisha yawe, haleluya, ibyo ushaka byose biri muri Kristo Yesu, haleluya, ngo ariko umukiranutsi wanjye ngo azabeshwaho no kwizera. Arega kubaho abana bawe kugira ngo bige neza, kugira ngo ugire ubuzima bwiza, ni uko ukwiriye kwizera Imana, ni uko ukwiriye kubana n'Imana, Imana ishimwe, ngo nyirango nusubira inyuma ngo umutima wanjye ngo ntuzakwishimira. Arega iyo usubiye inyuma Uwiteka ntabwo yakwishimira, arega iyo ucitse intege jya usenga, upfukame uvuge ngo Mana nyambika imbaraga, nsubizamo intege zo kongera kubana nawe, uvuge ngo Mana nsubizamo intege zo kongera kuba mu buzima bwo gusenga, haleluya,
umurenge yuzuyemo ukavuga ngo aho Imana ngo umenyeshe inzira y'ukuri. Imana ikugire neza mwene data, Imana ikugire neza mama, wisubire inyuma ahubwo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Reka dusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye kubw'uyu mumama ko umwambitse imbaraga, mu izina rya Yesu Kristo, amen.